nitwa Muhire Kevin abenshi banzi ku izina rya Runi hanyuma ku kazina ka Runi kavuye ninde wakakwise utubwiye nawe bikuwe ngiye kuba natangiye gukina umupira natangira imburabuturo niko nakinaga bagiye bagita amazina atandukanye ariko nyine runyiriza gufata cyane ko n'ababyeyi banjye bakunda kunyita Runi kwera uko nakinaga bambwira ko nkunda gukina nka Runi nyine biragira izina rya Runi rimfashe n'ababyeyi bari kwise ababyeyi bari kuba ababyeyi banjye bakundaga kunkurikirana cyane yaba wanoziraga kwera ariko n'ababyeyi banjye ono akazanyita Runi birangira na n'uwo wanozaga n'abavandimwe banjye batangira kunyita Runi birangira yimfashe nyine hanyuma Muhire Kevin wavutse ryari uvukira he uvuka kuri nde byose bitubwireho byose ndetse n'umwaka navukiye igikondo muri igikondo abotse tariki 17 z'ukwa 1998 mvukiye igikondo nyenyeri nabyo uvuka kuri nde ababyeyi bose ngira ngo mvuga kuri murorongo ari gasigwa na Sengiyumva Evariste bose baracyari ho mama arari bose barari barareko umwe yaragiye ariko nyine kesh mama ndi kumwe nawe papa ni wagiye ntabwo mbizi yangira ngo Muhire Kevin hanyuma uvuka mu muryango w'abana bangahe mvuga mu muryango w'abana ni benshi natandukanye kuko arabo tuvukana arabo dufashe nyine bose ni umuryango ni benshi sinzi ko nababara nyine ubwo buri mwaka bagenda biyongera abo muvukana no mu nda direct ni batatu bose baracyariho baracyariho kuri kangahe yindi wa gatatu hanyuma Muhire Kevin wenda tuvuge ku bizajyanye n'ubuzima bwe nyine sinatubwire ku bijyanye nawe ugitangira gukina umupira utubwire watangiye ryari utangirira he igihe cyose yatangiye gukina natangiye gukina imburabuturo ngenda nzamara nivanye imburabuturo kugeza aho nagereye mu isonga gusa natangiye gukina akiyekanye muri 2009-2010 ubwo nakinaga imburabuturo umutoza wanozaga yari Santos Nibitura Jean Claude hamwe na Celeste bamwira bakunze kwita Gashuwe niwe banuje kugeza ngo nkora amatrikisi atandukanye nkayatsinda ariko bikarangira nsubiye mu rugo ngo ku munota wa nyuma aje gukora selekisiyo z'isonga mwari bashyira kujya mu isonga 2015 hanyuma ugeze mu isonga wasanze ubuzima bumeze gute ubwo urakompara naho wari uvuye ubuzima bwo mu isonga bumeze neza kurushaho nari mvuye ko mu isonga baratwitaga batwishyuraga minervari bagatwita buri kimwe cyose baracyitukoreraga nk'aya magodiyo kutugaburira nyine buri kimwe cyose serije zose barazifataga bitandukanye nawe nakinaga imburabuturo ko imburabuturo byabaga ari cyose nari nimenyaga muri byose nubwo umutuzo wanozaga nyuma nyine yagerageza kumfasha muri bimwe na bimwe mu kungurira amagodiyo bimwe na bimwe ko ari n'ikipe y'abasaza yitwaga AS bakunda yamfashaga mu bikoresho rimwe na rimwe mu myenda yo kwambara amajezi bari bagiye bamfashije ko maze kugira mu isonga cyeka byose byose bindi ko isonga yamfashije byinshi cyane mu kumenyekana mu gukina mu bintu byose yaramfashije yaba no mu mashuri baramfashije cyane kandi ndabashimira cyane ukomeje kujya amashuri wize amashuri angahe nize amashuri atandatu hanyuma naho tubwira ngo wize primaire kuva igitangiye kugeza aho wasoreje imburabuturo primaire apeli ubwo nasoreje wize tronc commune na section kwa Perugunga Perugunga wize tronc commune na superior wize wize bise heg hanyuma ufite gahunda yo gukomeza muri kaminuza mfite gahunda yo gukomeza muri kaminuza gusa birasaba nyine kubona umwanya uhagije kuko urumva biragoye gufatanyisha football na kaminuza biragoye cyane ariko vuba manifasha ibyo ndimo bigacamo ari nzira gukomeza hanyuma twe tukiri kuri ubuzima bwanyu bwo mu isonga utubwira uburyo wari umeze ko bagufataga bitandukanye n'uko wari umeze muri utarageramo ngira ngo warusanye ubuzima bwaho rero nyirizina bwose mukigeramo se ndi mwo batuzaga abakinnyi wibuka n'ibandi mwakinanaga ese mwakinaga gute shampiyona mwagize ngo wijyamo byose ngira ngo bisangize abadukurikiye mu isonga agize mu isonga ituzwa na Rwasamanzi Yves hamwe na Senenge Innocent Senenge Innocent yamfashije kujya ko icyo gihe ni mu isonga abaye Fiasa Senegal amfasha njya muri Fiasa bwa mbere ngiye muri Fiasa ku mwemerwe tuni nako twitwa neza muri Fiasa turagaruka na Ive ni nk'umubyeyi kuri ngiye ko Rwasamanzi Yves agiye amfasha byinshi cyane wagira inama kugeza aho twagize mu cya kabiri turitwara neza tugera mu cya mbere abakinnyi bagiye bamba hafi cyane mu isonga harimo Kimenyi Yves harimo Bertrand harimo Rashid Karisa Rashid harimo Savio twaranabanaga mu cyumba ubwo Savio nyine yari close friend wanjye hamwe na Yamini niyo gupi twagendaga ariko abandi bakuru ba Kimenyi ba Rashid ba Bertrand bo babaga nyine babaga ari ba kapiteni bacu batugira n'inama kugira ngo tugire icyo tugeraho mu bintu byo tutegura biri imbere urumva mwarabanaga muri inkurungano y'abantu babana basanga bangana hari utuntu babahuriyeho cyane cyane nk'udu harimo nk'umuntu bazi ko aseta cyane
haruwo bazi ko akunda kuganira cyane muri iyo isonga ni bande wibuka wenda rafite ikintu bihariye ku giti cyabo mu bantu bashinzwe yari Bertrand yari Bertrand yagira gati Bertrand akunda gusetsa cyane akunda kubyina yari umunyine nyine yavuga ko ari watangaga morale muri mu isonga akaza n'abanyagisenyi bakinyi bose bavuye igisenyi bose baradufasha gakene ko nyine kuba akunda kubaserereza nyine mu kubaserereza akadavamo morale tuga nyine yabaga ari byiza cyane arimo DM akimo kina muri intensero bo n'abanesta ni sasinzi mba yagikina n'aba Mustafa bose bakunda kubaserereza nyine ibintu nk'ibyo hanyuma wowe ni icyo ruzwi muri iyo academy urugendwa ye mu isonga cyo nabari nabari banziho cyane nabona kunda kuvuga cyane bo akenshi no mu buzima busanzwe ndi timide singunda kuvuga amagambo menshi kandi mu isonga ngira gisoni yaba kwishura aba mu isonga kunda kugira isoni nyine byagiye bishira uko nyagira ngura bigenda bishira boro boro ariko ubu mu isonga nyine bafataga ngumo nyine umuntu rawo udakunda kuvuga kandi umuntu ugira isoni hanyuma mwaje kugira mujya mu kicyo cy'ambere murakina eh twageze mu kicyo cy'ambere turakina cyo giye wasamanze sagenda ikipe guma na Seninga ubu cyo mvuga kuri Seninga kugeza aho ngeze ubu Seninga yaramfashije cyane kuko mu isonga me kizere cyose gishoboka kuryo nani namangishaga mu gupanga liste se cyangwa kugira ngo ikipe yitware neza ubwo yamagara Liberty ishoboka kugira ngo mbashe kwitwara neza hanyuma ikindi ni gute wenda watubwira ikipe y'isonga 11 mwabanzagamo niba kibibuka aho mwakinana icyo gihe kuko hari n'igihe cyageze isongera kumira muri Premier Division nubwo wenda bari abantu badafite experience ariko yari ikipe yubashywe 11 nibo bibukanye ngo babatubwire twatangiye turi ikipe nyine bava ko yari ikipe y'abana itagira igera ubwo twaje kwigaragaza mu gikombe cy'amahoro ikipe yabanzagamo kimenya yabaga ari mwizamu kuri kabiri yari Nesta Agade Axeli Master na Sefu rimwe na rimwe Sefu tugiye yakinaga muri Axe kuri gatatu yabaga ari Rinde ari bunene ugenda kwita Fabrice wari muri Tanzania cyane na ba Dani hagati yabaga ari ngiyewe na Idrissa ukina muri Marine na Savio ku ruhande rw'ibumoso Yamini ku ruhande rw'iburyo Dani imbere yacu umutoza ari Seninga hanyuma wenda tuve kubyaye n'isonga mu isonga ariko ngira ngo utarahava mwarahembongaga ko tugira mu isonga baduhaga amafaranga 15,000 nyine byabyitaga communication nyine amafaranga yo kwifasha mu gihe ushobora guhamagara ababyeyi cyangwa uhuraga kwetu cyangwa ushobora guhagapira nyine amafaranga yo kwifasha nyine 15,000 hanyuma watangiye kumenyekana ute ngira ngo watubwira igihe cya mbere wagiye muri equipe nationale uko ingana kose yaba ari yabato uratubwira ni ryari wajyanye na equipe nationale no mukino runaka yaba ari umukino wakinnye hano mu Rwanda cyangwa se mwari mugiye hanze yawe Nyine natangiye amakipe yose yaba yabato yabakuru yose nayaciyemo kuko natangiye muri Under 17 2023 na senior yose nabikinnyemo ikipe ya mbere nakinnyemo yari Under 17 yari muri 2013 tujya gukina na Uganda icyo gihe batsinze ibitego imbere bibiri ndakeka ari 2-2 nari vice captain icyo gihe Gijabira ari captain vice captain nyuma y'iyo selection isaba selection ikipe nkuru senior tugiye Constantine wayitozaga nyiva muri 17 naciyeho nk'iminsi nk'itatu cyangwa icyumweru gutyo bitahamagara ikipe nkuru ubwo amahirwe Constantine arahamagara bariho kwitegura gukina na Maroc bitegura cyane barahamagara tujya selection yambi yanjye ya mbere nisi njya no hanze bisaba amagara muri 18 tugeremo ba Migi ba Ndori ba Bakame tujya muri Maroc wamena nyine twabashije kunganya twatsinze gusa ndumva byari ibihe byiza kuri njye ko kuva muri natsi bintu bitamaga mu ikipe nkuru urumva nishema kuri njyewe no kwisonga na kuri bagenzi banjye bakinanaga muri rusange byumvikane ko waje muri ikipe nationale bwa mbere nkuru itozwa na Constantine waje mu ikipe nkuru muri ikipe nationale bwa mbere hanyuma kuva mu isonga rero ngira ngo nabwo wadusangiza iyo nzira urumva isonga mwari muri abakinnyi muri benshi hari ababonye amakipe n'abagiye bayabura ku giti cyawe wavuye mu isonga ujya hehe ninde byizemo uruhare Iyo gendi mu isonga n'abakipe menshi yanshakaga ndakeka hafi amakipe yose akomeye yaranshakaga nagiye mvuga n'abantu benshi cyane batandukanye bangira inama ku buryo benshi bambwiraga ngo Rayon Sports niyo kipe nziza yagufasha mu gihe cyose washaka kujya hanze cyangwa kumenyeka cyangwa kuzamura urwego rwawe ukaba nyine ukajya ku rwego rwiza nza gutekereza kuko njya kujya muri Rayon Sports nasinye muri polisi batinda kumpa amafaranga mita mfata icyemezo cyo kujya muri Rayon Sports ubwo sinjya muri Rayon Sports ndetse icyo gihe Sports yabaga Inyanza njya muri Rayon Sports ariko ubuzima bw'Inyanza bwabanje buratugora cyane ubwo ari ubuzima butari bwiza nyine bisaba nyine ko kuva mu buzima bwo mu isonga njya ukajya Inyanza biragoranye cyane kuvuye mu mugi Inyanza barya amagasa ya 12 yumvaga byabaga ari ikibazo ikibuga twakorera kuri tapi twatugiye mu bibuga bibi nka cya kinyasi yari kibi cyane
ni kugira ngo uzamenyere byari cyose ko nimara kugenda muri Rayon Sports se ngira imvune marafi kwezi ameza 2019 kwera cya kibuga kinyanza gusa Imana iza kumfasha dakira mera neza nangira no gukina nubwo aje kuzamira ibibazo nyine mwaka wa mbere muri Rayon Sports nabo ambereye mwiza cyane koko cyo giye abaga aje batoza batandukanye ko buri ndakika mu mezi nka 3 cyangwa 4 barinde batuzanga batatu cyabane kwaje deyaje na dei yaje uranje kugwa na dei nibwo yageze mu isonga nako wageze muri Rayon Sports mu kugwa yageze muri Rayon Sports cyo giye yari Baptiste tamwiruka naza Donadei avao azaminati minata avao azamasudi ubwa masudi nyine agitangira gutuza nyine nako twahuzaga nyine byabaye ikibazo kuri nge ko kuva mu isonga uri titireri udakorwa kajya muri Rayon Sports njya nyine ibintu byo bango bagushidikanya nyine byarangoye cyane bibinki nege nyine nza gusubira inyuma gusa mu gusubira inyuma yagenganya na Masudi cyane ubutwa tutahuze kandi nagira naramwegiraga kangira amadefo yange nyine nyanya nyakosura boro kugeza nzo natangiye gukina byumvikane ko matuzo bagutuje muri icyo gihe wari utarafatisha muri Rayon Sports bo washimira cyane wende usibye Kayiranga batista kuzanya mu ikipe ya Rayon Sports ubwo kabiri ya Masudi Nagaye Kayiranga nzanye muri Rayon Sports ni gakinyonzanye ko gakinya ari amajoro menshi nshaka ko musinyira zavaga nashimira kanaka cyakanaka umutoza mbere nava ko mfashije cyane ngira muri Rayon Sports yari Donald Deva ndera kugiraga yesi ndeba amazina sindeba cyahurikana cyakanaka nyinda reba travaiza mu myitozo ni witwara nza mu myitozo uzakina witwara nabi ntuzakina Donald Deva mfashije cyane ko cyagiye Jaberi yari on top Jaberi ameze neza cyane Jaberi no mutoza kadambira ngo na Jaberi mukina ku mwanya umwe ariko uzaprova uzakina tugini dukora imyitozo match ya mbere tinayikina Jaberi arakina ariko nza uko imyitozo nyine mutoza abwira Jaberi ngo Kevin ari ijuri yawe n'ugomba gukina match zikomeye cyo kinya match ya mukuranye nza police byandi ijuri Jaberi ubwo kugama sinavuga ko Masudi ari matoza nyine beza bazi gutoza zikwana n'abakinnyi nyine niwe mutoza nyine tagira na beef n'abakinnyi niba yari kibazo araguhamagara mukicira mukabikemura abakinnyi abo bahari banabyumva bako Masudi yamfashije mukwibaka mikizere nyine agomba ko nimba udashowe nyine iramye ikizi ko ndabita iramye ikizere nacyo wakora agwa confidence yo zishoboka nk'umutoza kandi iyo confidence yo uyifashe kwa umutoza ame confidence kandi ame ikizere gishoboka cyose aho cyo gihe mu kibuga wisa niba ngo nyuki nakora cyose ndi free nta kibazo cyamba ukije muri Rayon Sports wasinyemo imyaka ingahe utangira kuri salary yangahe njye muri Rayon Sports nasinye imyaka 2 bamaye miliyoni 3 nayimbaga amafaranga 250,000 250 ku kwezi. Abakinnyi bose mwe mwavanye mu isonga ngira ngo nimba ntibeshye ni wowe na Jaberi na Tsena Master na Sef. Na meshye. Jaberi yagize muri Rayon Sports mbere yacwe mu isonga cyabaye baramwirukanye rajya tijya muri Rayon Sports. Abo twagiye muri Rayon Sports yari ngiyewe Savio Master, Sef na Meya na Mustafa. Mwese bawakize kuri salaire imwe. Aya nyakwese ndabona ko dufite salaire imwe ko abantu bafite salaire nyakiye kandi ngiye na Savio na Master twamugaga 2005. Ani bose bahembwaga desa. Mwaka wa mbere mwiza mwaka twatwariye igikombe cya shampiyona. Nubwo nagize ibyago nkavunika nkajya muri Maroc bakambaga nkagaruka. Tugenda ni on top. Kuko nagarutse mvuye muri Maroc nabwo Masudi biramukega ko yavuga ngo navuye muri Maroc mfite forme zidasanzwe. Nabiramucyanga nyine ndazindakora nyine. Masudi azanangira inama aza kungirira icyizere. Kuko aho banshyiraga kuri 7 agashyira ku 11 agashyira kuri 6 ku 8 ku 10. Ariko wose ni adapta kandi nkakina nkitwara neza umva umwaka wa mbere mwiza ni umwaka twatwemye igikombe cya shampiyona hanyuma ubundi se umwanya wiyamineho umva ngo ahangana nakinyana atanga umusaruro ni hehe nyirizina ku rugendo yabakinishije uvuga ati uko byagenda kose ndibuze kwigaragaza njye umwanya nakina ngo mba ndishye mikene ngo mba ndisanze umwanya ni ku 8 no ku 10 uko iyo myanya nyine bisaba kuba menere ukagira hano wose kwisanzura nyine ugasanga njye mase ko akenshi abiza kinyinga bameze nkanjye ku defenda biratugora nkanjye nkasha si biratugora bisaba ko ufite umuntu uzi kwaka imipira inyuma mu gukina ugakinisha ikipe ukagira hano wose nyine ku 10 no ku 8 niwo mwanya nishimira cyane kurusha indi myanya yose hanyuma nyuma ya Masudi nyuma ngira ngo haje abatoza babiri muri Rayon Sports yawe uyu nguyu Karekezi Olivier wagiye ndetse bwa minayi ngira ngo nabo ni abatoza bagutoje by'umwihariko na Karekezi Olivier niba kugarura ngira ngo aragiye muri Belarus ku rugendo turi buze kugarukaho narwo ni abatoza bavuga ko iki uko ari babiri cyo navuga baratandukanye cyane bishoboka ko Karekezi yagiye angira inama zitandukanye nka mukuru wanjye cyangwa umuntu ugize gukina umupira cyangwa umutoza yagiye angira inama zitandukanye ko Karekezi yafashije kuyangira inama ngaruka mu myitozo ngo ni myitozo kandi imyitozo ngiye nkora yaramfashije cyane kuko naje
mita ni mita aita fasha nyine mita njya mu bakinyi bagomba gukina ama match atandukanye kandi kubwa amahirwe imana yaramfashije uko najyaga mu nakoraga difference yerekana ko ari cyo nshube kandi cyo nakuye hanze cyafasha Rayon Sports ko mu match nagiye nyine zose nabaga nayindiraga umukino uko najyagamo n'ubu niko bikimeze navuga ko Karekezi yamfashije cyane ariko mu gupanga navuga ko Karekezi ari umutoza mwize ko mu gupanga list mu gupanga nyine muri systeme zo gukina ama match nyine mu gupanga muri strategies estando que chenisa ivaminati no mutoza mwiza yo mutoza nyine sinzo navuga mutoza nyine ashaka kuba mutoza mwiza ko nyine utaramenya kwa najinga bakinyi be neza azi gutoza azi gukora byose cyose n'icyose ni management kubakinyi ko biragorana cyane urumva mutoza yaje agasanga ikipe imeze neza atangira bose kubahinduranya nyine agashyamo abo era asanzwe zumba biragorana kandi zaza umwuka mubi mu ikipe bisaba nyine usanze ikipe imeze gukina gutya bakinyi bameze neza niba busiko umukinyi runaka ari umuhanga umugena burubuye kugira ngo yigire muri groupe nacyo baze kuyisindura list ako kanya azimwuka mu bimwe ikipe akazamo kutumvikana akazamo amatiko gusa nyine imana yaradufashije byose nibyaba turi yakira bari bakinaga akarya bench bari yakira nyine kubgamerwe uko tugibanya amerwe kujyamo tukagira icyo tugaragaza igikuru no kureba akazi kacu kamenya ko amenya n'icyo ushaka muri future yacu Iva minati yaraje ndititirere nakorwaho kenshi ikipe yaranagenderagaho kuko nari meze neza ndi muri forme gusa umutoza aje kugirisha bench atakubwiye impamvu akurisha bench urumva birababaza kandi bicanye ndagiye gusa nyine nyafashe nafashe umwanzuro nyavuze ngo icyambaho cyose nagiye hanze ndimenya na muntu twajyanye ngo arangire inama cyangwa aramfasha mu bibazo nagira nabwo igiye muri nabyo kuko urumva nyine kurya bench ubwa mbere nabandiye bench cyangwa ubwa mbere nabamwe umutoza unyanga bisaba nyine kukura mu mutwe kuko iyo bavuga ngo experience si imyaka myinshi experience ni ugenda ubura nabyo bikakwigisha ibintu byinshi cyane ndumva ibiko iva yaranyanga cyangwa atanyanga byo ni akazi ke football si mu cyumba nkuko wari kwenda umukobwa mu cyumba ugafunga icyumba cyangwa football ni kumugaragara ubu meze neza ndi gukina kuko kurya bench n'umuntu w'umuntu utakurusha birababaza cyane gusa nyine bisaba kwiyakira ukagumiza ukagira discipline ugakora ibyo ugomba gukora ndabizi neza umutoza wese akunda umukinnyi mwiza niyo akurisha benchi gute ko aza kumenya ko umukinnyi mwiza birangira gukinishije n'umwanda hanyuma Kevin ngira ngo mu bakinnyi bose mwakinanye hari abo mwagiye mukina n'abanyamahanga abanyarwanda wenda duhe nk'abakinnyi babiri kuva mu wakina football ubona wemeye wavuze uti abo bakinnyi bazi umupira kabisa babahanga bagukonvinse nubwo n'abandi benshi abari benshi cyane ariko ubu mumaze gukinana Jinsi nagira ko bakinyi bavuga ngo ni bakuru cyangwa ikinyo umukinnyi nemera Jabe ni umukinnyi mwiza nyine ndamwemera Piero ni umukinnyi mwiza nyine bagifite abakinnyi benshi nemera Piero Jabe na Savio ni umukinnyi mwiza umwe mu badefensive bakina mu badefensive nemera mu gihugu harimo Rwatubyaye harimo Thierry Faustin abakinnyi ba defensive nemera mu gihugu noneho navuga mu bakina hanze nawe ni umukinnyi mwiza umukinnyi ufite ibyinshi bamwigiraho kandi kenshi ndi mu kibuga numva Jabe yaba ari mu kibuga na Piero nasha siriko umva na match dukunda kubigurisha cyane icyo giye kuko ndi mu kibuga Jabia ni mashasi yari mana Piero nyuma yacu meze neza cyane ari bo bakinyimba twakinana na CF no mukinyi mwiza na Yanike Jadi na Mwagiri na bara bakinyi beza kandi bakinyi nanyi nakifuza ko twakinana hanyuma ukivengira ngo wenda ikindi kibazo mere ukiri mu isonga urya kuyivamo hari ibintu ugize kuvuga ubwo kicipe ya Pere ngira ngo wenda sindiri mu kibyibuka ari uvuze ko nyina Pere utashimishwe no kuyijyamo bira bintu umuntu yavuga ko bivuze kubera ubwana cyangwa n'ubu wenda n'icyemezo uvuga uti na n'ubu nabivuga ndakeka ari ubwana bwabiteye ko ndumva si byiza kwinjira mu buzima bw'ikipe utaranakinamo kandi nakoze amakosa nyine kandi aho nabandi cyangwa aho ndi kuvugira abana nakoze amakosa kandi abo byababaje bose bambabarire ibintu byabaye kubwira ubwana ariko ubwo ugenda ukura hari amafuti uba ugenda ureka kuko tuba tugenda dukura ibyo twakoraga mu bwana turabyirengagiza tukareba ibiri imbere nabyo ko ari amafuti yabaye kandi aho byababaje bose bambabarire hanyuma ngira ngo ku bijyanye n'umupira w'amaguru dusebenda nk'ababyanzurira ahangaha tujye ku buzima bwawe nyirizina hari n'abakunda kuvuga wenda ubwo n'ikibazo cyane cyo kubaza kujyana n'ubundi buzima bwo hanze ya football n'ubwo wenda biza guhura hari n'abajya bavuga ko Muhira Kevin ari izina rya kabiri ryawe rindi ko ari irindi wigeze kwitwa wenda tutagira ngo tumare amatsiko ese Muhira Kevin ni izina wavukanye uro ryitwa cyangwa hari irindi wenda navuga ko ari izina navukanye kuko urabizi iyo umuntu ari gukina football umwana agenda kwita amazina atandukanye arimo no kugusererereza nyine avuga ko ari izina navukanye kuko ize ko atari izina navukanye kubona ibyangu cyangwa
kuko no kukabindi byabaga byari bibaruye muri famiye birimo ano si byabaga byari byari none kuko bayinda banyita amazina atandukanye nyinyira umwana wagiye banyitaganga ujana bita kenge ibintu nk'ibyo kandi cyano sinari mu yanyinda banyita amazina atandukanye ariko navuga ko ari izina ryanjye navuga na izina ryanjye cyangwa ndi akabina bwa kumenya ko ari izina ryanjye hanyuma kubijyanye wenda n'amakipe hanze mu bijyanye na football ubu twayosemo ufana iyahe makipe Ndiye ngumfale ukunda kubunda ngunda Real Madrid na Manchester United. Hanyuma wenda ikindi tujye kuri muzika. Ujye ukurikira umuziki? Ndagukurikirana cyane. Mu Rwanda nabaye banzi bemera hanze naba. Nakundaga Urban Boys yakuyaje gusiyaje gutandukana ari Riderman ndamukunda ako kenshi munda Wasafi indirimbo za baziva muri Wasafi sose ndazo. Ubu ni nkize ndimbe byirukunda ubu tuvugana ngunda African Beauty ya Diamond ya so yeje bondi ngakunda na nindi ndirimbe ya Harmonize na Diamond na Matama Zigianze. Hanyuma ngira ngo wende sige ya muzika ntago ya muramye kwikunda. Ngo nyine ndayumva bisanzwe nyine ntago nyikunda cyane. Hanyuma Kevin Muhire eke Runi mu rukundo bihagaze gute? Murukundo ni murukundo nyine nk'abandi bose bisanzwe. Ufite umukobwa mukunda na witwa nde? Kenshi urumva arari umukobwa arari turakundana arari ariko ubwo kenshi nkunda no kubitangaza kuko urumva uyu munsi yashaka kuzuye mugakundana ukamutangaza ejo akaza undi uramugatangaza undi urumva bisaba ko making a show ngo uyu ni mfashe ifashe ikemeye cyo ko uyu ni tuzakundana igihe cyose kugeza tukuduba tubanye nk'umugabo n'umugore ubu shobora kumutangaza ibyo kumva twatangiranye yumva njye ari igisebo bisaba kugenda buhoro ukambikazi kamuniko ukamenya ibye byose kuvuga ngo uyu nashakaga kuva kera. None ushatse ko utarafatisha? Si ndafatisha. Uracyaturi. Hanyuma kwibengera ngo tubaze dusa nk'utwa nyuma n'utujyanye n'ubuzima bwawe nyirizina hari ikibazo cyabaye wenda mu minsi yashize ariko umuntu yakita ko yagiye kugisubizo ujya muri Belarus. Wenda wadusangiza urwo rugendo mu minota mike uko byagenze ugerayo nibyo bigufashijemo uragaruka ese byapfiriyeho ese hari ikizere cyo gusubiramo? Njye kujya muri Belarus nabana nakinaga muri Rayon Sports kuko igiye champion yari yashyize agatumwa k'agaciro karangiye nari mfite aba agent batandukanye ngo n'umu agent wa papi yari umu agent wanjye nanjye kandi papi yafashije kuduza nabonye imikinire yanjye arankunda ashaka nimero zanjye arazibura papi abifashamo arazimwa atangira kuvugana icyo gihe kuko nari nasinye konti muri Rayon Sports ko kontra nanasinye ari byo atari bubahirije nka Rayon Sports iyo ngumwa ko nyine santire yange ibijyamo santire amfasha byose birashakwa ko mbere ko njyana na Belarus yaraje offer ya Maroc ije nyine birapfa na kuko nagiye kuri airport kuko yandi ko visa zayifatira muri Maroc ko nyine kuri airport yamiye ko visa ifatira mu Rwanda birapfa icyo nyine nagarukiye kuri airport ngaruka mu Rwanda nyugo yashyize za offer ya kabiri yo kujya muri Belarus ije njya muri Belarus nageze iyo cyangwa nyine na nyine nibura ubwo ari bura nyine ariko byari bikomeye simbye ari byoroshye nyine byari bikomeye cyane ngerayo ngiye gukora imyitozo nawe ni umutozo unkunda cyane njye nagiye gukora nagiye test ndayitsinda biyongwa ko tugaruka muri vacances na papi ko cyo gi championnat irangiye ko muri Belarus championnat irangira mu kwafi mu kwa 10 championnat tugaruka tuje muri vacances nagomba gusubira na tutubiranye na papi ariko azamo ibibazo byo kumeko nyuma release leta muri Rayon Sports barayinyima buruko mbigenza nyine bangwa ko nyanyi bagiye nyuma mutishya konsubira hanze mureke twumvikanye mu gihe byo munyongera yanwanye mu mezi nyine Rayon Sports hanyuma ikindi kibazo usengera muri Redeem ahandi mu Katolika none se abashinzwe tuzi ko akenshi ntago bonu mwanya kujya gusenga wenda uri mu Katolika ku idini gusa cyangwa ujye ubona n'umwanya wo kujya muri Eglise Njye no bacya mbere no bayimana kuko ibyo nkora byose ni Imana ishoboza nari kumwe n'Imana cyane nasenga nacyo nabandi nkunkura cyane nacyo nabanyarageze yo kugeza ubu kuko urumva kenshi abakinyi ba mu Rwanda bajya bavanga bakoresha amarozi cyangwa iki gusa njye nababwira umurozi wa mbere ni Imana iyo wizi Imana kidashoboka mushi nabwanye kenshi cyane mwanyangiye mu marero mu gusenga tuzana amasimu baje kenshi giye buri saa 9 z'amanywa ndasenga nitabaza Imana niyo abamfite make nayifite ngomba gusenga bangi Imana ndinde umarabagiye baragiye mu bitaro arabapfuye unyaho ndi muzima bagomba kwishimira nyine mu byo byose ngende nkorera uko yaba mu kazi kanje Imana ikumfasha nkitwara neza ariko cyo nabwira abagiye bakiri bagenzi bancyanga abantu bakurikirana umupira iyo baganye bakizera uburozi cyane ahubwo bizere cyo umuntu ashoboye bizere ko n'Imana ishaka kugufasha mu byo ukora byose bikagenda neza hanyuma ukomeje gukantana nibagenda no kubazaho Kevin kugenda n'amarusi wanyuze mu isonga unyura muri Rayon Sports unyura muri Ligue Nationale
icyo kintu wigize uhura nacyo cyane cyane wewe wabikoresha cyangwa se abakimwakiranaga yego navuga mbere byose nge njya gukina umupira njya kugira muri career ya football naganye na mubyeyi wanje mama arambira ngo ahugira ukine football wizera amarozi bareka football ukiga ugashaka ibindi ukora kuko football y'amarozi nanya kugeza nubundi cyamwe amafaranga ukorera nubundi birangira ubayimwe ko amafaranga menshi ni utanga mu burozi we senga imana wizera imana kandi uzagira kuri byinshi kandi abantu bazatubuka bazi ko ukoresha amarozi ubakinyavuga mu bagima mu bakirisi n'abangoka na kare yakoresha nka kana kare yakoresha gusa umuntu abafite umuntu abazi icyo ashaka cyangwa burubuna ari yizi kurushije kwa mugenzi wa muzi nimba umuntu yumva ko afite ubara n'amarozi ibyo ni kugite cye usinyi inama nabagira bizera imana nuko basenga bizera imana ko imana ishoboza ishoboye byose na ayo marozi wenze guki umuntu ujya kuvuga ngo akurogere ngo utsinye gito cyangwa utere imbere cyangwa umenyekane cyatarogera umwana we ngo umwana amenyekane nuko abigukorera wowe niko se abagukunze kurusha umwana we nyine ni imyumvire y'abantu bishyize mu mutwe gusa igihe nababwira iyo myumvire bayikuremo barebe vizio tugezemo bizera imana kandi iyo wizeye imana nta kidashoboka bizeye imana nyumvikane ko nubwo nari imyumvire nk'uko ubyita wagiye uhura na benshi bayifite Nagiye numva na benshi batandukanye bafite imyumvire yuko bizera ko uburozi ikintu biki gusa ngita mabwira uburozi na burozi bubaho iyo wizera uburozi nyine ubusubira nyuma ubusubira mu gihe cyashize hari abatoza mwize muhurira bafite nabo iyo myumvire ko tujye tubyumva ngo bababwira n'abakinnyi ngo bakuzanye n'amafaranga bagiye gushaka umuganga wabaha insinzi hari abatoza mwize muhurira bameze gutyo twarawe ibyo barari twagiye duhura kose n'abavuga mu mazina gusa barari gusa nyine urumva football yacu mu Rwanda abantu benshi bagiye bishyiramo ko ari uburozi ngo udafite uburozi ntiwakina gusa iyo myumvire nyine urumva nini twaye icyo nyine muri football n'uburyo umuntu akizera ko kuko watangiye gukina udakoresha uburozi ugira ugeze ubu udakoresha uburozi kuko ukumva ko aho ugeze ubu ari wakoresha uburozi bakizeye ko Imana yagufashe kugira aho ugeze ubu yakomeza ikagufasha bagira n'andi yarenze aho ugeze ubu